Jaffa, wimbwira. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka. Umwica tudakoresha amagambo neza we, we cyane cyane mu bihe ugasanga umuntu akubwiye ngo ukwezi gutaha, ubizi ngo ni nyuma y'iminsi 30. Uvuye kuri uwo munsi muriho. Cyane. Bava ngo mu mwaka utaha ugomba ko ari mu minsi ingahe? 366 cyane 5. Bitewe. Byumvikana pe. Cyane. Niyo yavuze ngo ejo, ni umunsi ukurikira uwo munsi muriho. Bava ngo ejo hashize, umunsi ubanziriza uwo munsi muriho. Ibintu byiza. Cyane. Twese nta ntacyo bidutwaye pe. Ariko dufate urugero, turi munsi turi kuwa kabiri. Cyane. Niyo yavuga ngo ejo ni kuwa kangahe? Ni kuwa gatatu. Ejo bundi? Ni kuwa kane. Ejo hashize? Ubwo ni kuwa mbere. Ejo bundi hashize? Ni ku cyumweru. Ni ibintu byumvikana pe. Cyane. Ariko ugasanga umwana w'umunyarwanda aratinyutse rwose, yambaye neza, ariko arimo arabeshya. Afite mashini ye rwose, arasirimutse, azavuga icyongereza cyiza. Karuvati aranigirije. Ukavuga ati: "Se muhurira no muri kaminuza?" Ese kaminuza yayitangiye ryari? Natangiye ejo bundi se, nta n'imyaka 5 irimo, n'ejo bundi za 2014. Ugasanga umugabo wambaye ufite neza, ufite ikote ryiza riteye Ameze inkweto neza. iteye umuti. Ukumva ati: "Twatuye muzehe wacu bwa mbere ryari?" Muzehe wacu tumwitorera ejo bundi za 2003, tumwamamaza twe. Ese Kigali Convention Center yaje ryari? Iyi ejo 2017. Ati: "Se none se Kigali Arena yaje ryari?" Ewe data, Kigali Arena yubatswe aka kanya ubu ndeba, ubu tuvugana. Nese Clarisse amaze imyaka ingahe buriya? Yavutse ryari ugiye ugereranyije? Clarisse se uyu ugiye gushaka se? Hato nta n'akejo bundi za 76. Ukibaza mu by'ukuri ejo bundi ni ryari? None ejo bundi ngo ni ryari? Ugasanga aragucanze. Cyane. Akakwanga ngo ndaza kugusura ejo bundi, ukagira ngo koko wenda ni ejo bundi, wenda niba turi kwa kabiri ni ejo bundi kwa kangahe? Kwa kane. Ngo no ngo arya wa muhungu wawe ngo azadefana mu by'ejo bundi. Ejo bundi muri za 2020 na kangahe? Nese igikombe cy'isi kizaba ryari? Dore n'iminsi yagiye, n'ejo bundi 2022. Ukibaza mu by'ukuri ibi ni byo bihe dukwiye kuba dukoresha. Kuko uwo muntu, kuko ni ngombwa ngo tujye dukoresha ngo ejo bundi, ejo bundi, ngo ndabibona ngo Kandi ndabibona. twarabyakira, ntacyo bidutwaye. Tuba twumva koko atubwije ukuri. Gusa bishobora kuzateza ikibazo igihe uzabwira umuntu ngo nzaza ejo bundi, agategereza ejo bundi koko bwa nyabwo, ugasanga bavuga ngo nyuma y'imyaka 3. Mukarwa miswi. Bikabateranya. Cyane. Urumva ko ari ikibazo gikomeye, ibi rwose bigomba guhinduka. Bihinduke rwose. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.